Hello guys, muri iyi video tugiye kukwereka uburyo wakuramo ikintu bita no command muri telefone yawe. Bamwe na bamwe hagiye baforomata telefone zabo, ariko mbere y'uko baforomata bakoresheje amatushe hakazamo kino kimenyetso cyanditseho no command. Iyi video tugiye kuyikora ku bw'umukunzi wacu watwandikiye muri comment agira ati: "Ese ni gute wakura no command muri telefone mu gihe uri kuyiforomata?" Iki kintu kizamo. Tudatinze rero, reka dutangire tukwereke uburyo wakuramo iyi no command, ubundi ugakomeza ukagira ute, ugaforomata telefone yawe nk'ibisanzwe mu buryo bwo gukoresha amatushe. Noneho numara nukanda ku tushe rya power cyangwa se ryo kuzimya, no kuri volume yo hasi cyangwa hejuru, ukabona hajeho no command, icyo uzahita ukora, uzahita urekura aya matushe yose, no command isigare muri screen. Nurangiza kuharekura hose, uhita wongera gukanda ku tushe ryo kuzimya, uhita ukanda no ku tushe ryo hejuru byibuze amasegonda 5 kugira ngo iyi no command ihite ivamo. Nubikora, uzahita ubwira screen iza nyine mu guforomata telefone yawe, haba harimo amaformat factory restart, biriya biza nyine ugiye kugira ute, ugiye guforomata telefone. Ni uko nguko wakuramo no command mu buryo rusange ndetse bitagize ute, bitakugoye. Nimba aricyo iyi video igufashije cyangwa se ikwigishije, twandikire muri comment nawe ikindi kibazo icyo ari cyo cyose ushobora kuba ufite ku bijyanye na telefone yawe cyangwa se ku bijyanye n'ikoranabuhanga. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona video zose dukoze, ube mu ba mbere babona ayo makuru meza. Reka tubane muri video iza gukurikira.